Shirima ngo ni umugome. Urupfu rw'amasasu menshi rero ngo yarashwe Maitre Flavien Ikibazo Kayihura. abahunze urugamba mu ntambara zitandukanye zo kurwanya M23 cyangwa no mu zacyaza za Mayimayi. Reka, nuse ntabwo uzize imanza z'abasirikare baba bakwepye urugamba rwa M23 ko bahita bakatira urwo gupfa. Nyine ngize ngo kuva kera. Uya ya urumva intambara imaze imyaka ibiri kandi izi manza zicibwa. Uyu rero wibuke ko ejo bundi hariya muri Butembo harabakatiwe n'ubundi bakwepye urugamba rwa M23. Urumva rero ubwo bari bamufitiye inzika ko ngo hari abo yarenganije. Ariko ni bagenzi bonyine badafunze niko abamwishe ni bagenzi ba bakatiwe maybe kuko umva bakatirwa gupfa byanze kunze yudapfuye ntabwo usubira hanze kuko bura mu manza zishoboka hari igihe bashobora gukatira imyaka runaka ariko nibura ugashobora no ibifungo bavuga ngo basubitse uri hanze y'idegembi ariko iyo bavuze ngo igihano cy'urupfu uswati uhita wiswa ukanya cyangwa se ukaba utegereje igihe urukiko ruzabigenera. Maitre Flavien rero Kayirima tayari yapfuye ariko ngo bishwe n'umusirikare wa FARDC aho bivugwa ko ngo yagize uruhare mu gukatira urupfu rw'abasirikare ba FARDC bagiye bahunga urugamba rwa M23 bitandukanye kuko si bitandukanye bien sûr kuva za 2014 kugeza ubu ngubu bamwiciye rero Butembo. Butembo yari mu kazi cyangwa ari gutembera ntabwo mbizi ikibazo nuko yapfuye harabona wadukwiye tikedi rwose iyo umutubariza tuba duce twose abantu baba bazi ko unahingayo mu mirimo yawe bazi ko ariho nibera n'imirimo yawe ngo bazi ko mba bafite abo muzaba bazana ibirayi ibihendutse hariya se hari ahapfa icyitwa foromaje nuko inka bazi none se ko nzi ko radiyo Okapi ikunda kwandika inkuru cyane cyane nk'izi n'izi kuki nabonye yaryumye radiyo Okapi ijya umenya ko iri mu kwaha kwa ni radiyo ya Monisco kwanza buriya official bivuze ngo ntabwo hari inkuru bitagomba itagitanga iriya Okapi niba uteganya gukoraho amakuru se yahariya iriya niba utegereje inkuru zo kuri Okapi umenye ngo wakishe kukiriya ni radiyo ya Monisco. Monisco iri kumwe na leta ubwo utegereje kumva ko barutangaza ngo warumuza rendo ngo wakoze ibi n'ibi ngo warepinze nibyo utegereje kumva ibyo guhunga ko mbona ibyandika ibyo guhunga irabyandika nyine kuko icyo ni igikorwa kiba kiri buvugwe cyane ariko nk'izi nkuru zigaragaza ubugome bwa Kinshasa ntabwo ikunda ibiri kure yazo ubereka kundi nka ikinyamakuru kiba cyabayeho ariko kikaza kigahabwa umurongo n'undi muterankunga bitewe n'indonke intege nke za Kinshasa ntabwo uteze kuzisanga muri kandi na guverinoma nabonye nta kintu yabivuzeho aba bajya batangaza inkuru natangaje nka mbere y'iminsi itatu urebeye nk'inkuru nuvuga ngo we nimugoroba ubuhari udahari ariko ukabatanga inkuru inkuru twatangaje ejo mu gitondo ejo twari hano harya Monisco nabonye iriya radiyo yabo ya Okapi bayanditse nimugoroba nka saa mbiri z'ijoro urumva uyigendeyeho wajya utangaza inkuru z'imiranzi gusa hanyuma ijoro ryakeye rero n'ubundi nk'ibisanzwe muri uyu mujyi wa Goma amasasu yari menshi cyane guhera saa tatu z'ijoro aho rwose na bamwe bashinzwe umutekano ngo byari byabayobeye muri uriya mujyi aho babuze ubusobanuro bw'ariya amasasu ni muri karitsiye ya Rakevere ahitwa za Mugunga Majengo ahitwa za Kasika za Mabanga hose amasasu ngo yari menshi cyane yari ari kuhavugira rwose aho cyakora cyo amakuru yahise ajya ahagaragara mu masaha nijoro muri iryo joro nyine ubwo ayo masasu yavugaga ngo ni abaturage batanu bamaze kuraswa arimo abapfuye n'abakomeretse muri iryo mu ijoro rimwe urumva karitsiye Majengo rero mu masaha 8 z'ijoro abitwaje intwaro z'intambara ngo ni imbunda nyine baraye bazengereje abaturage aho binjiye mu nzu z'abaturage bakajyana umubare w'amafaranga angana n'igihumbi 200 cy'amadolari hari urumva ni umusahuzi nyine bwakozwe hano indi nkuru iremeza ko umwe aho ngo umwicanyi umwe muri abo bantu baraye bakoze urwo rugomo iri joro ryakeye yitwa Innocent Sibomana urumva ikinyarwanda uri kucyumva yacyuma cyane yafashwe akaba rero ngo ari umuzarendo w'umucyo bita CMC kwa generali bita general autoproclame yitwa Kamanzi Dominique uyu rero ngo wakubiswe umupanga na bamwe mu baturage
benshi bari baje bari bati ngo batatinya ayo masasu yaraswaga ubwo bujura n'urwo rugomo byakorwaga, ngo yisobanuye avuga ko abarizwa muri batayo yitwa Musituni ni y'aba FDLR ngo hariya ngo ku musozi wa Kanyanja. Mu Kanyanja ni hari hafi ya za Cyanzarwe, nizereka abantu ba Cyanzarwe ke mu Kanyanja muhazi, ni hafi rero no mu marembo ya groupement ya Munigi, urumva. Indi nkuru rukwiye kwa wamenya bwana Emabre, nyuma yo kinyeshyamba cyangwa se iyi mitwe yaba mayimaya bazarendo ibiki ngikubitiwe muri za Rucuro, bose ngo baramanutse baza gukusanyikira hano mu mujyi wa Goma. Hanyuma hano ufite amazina y'amajenerali nubwo baba barayihaye yose ari kubarizwa muri uno mujyi, umva abajenerali barimo binyeshyamba ariko ngo riba ryemewe mu gihe akiri mu kazi ke. Witwa generali Domi arahari, generali Nyasi arahari, generali Defanderi, generali Bwira, generali witwa Sibo, aba bose ngo bari mu mujyi wa Goma. Ejo nabonye koloneli w'umupeti ndumiro rose nabase wandi warasiwe za masisi. Indi nkuru rero ejo byiriwe byakaze cyane hari ya za Rusayo ejo ngira ngo abaturage bamwe ba hano mu Rwanda kwanza amakompara mwayumvaga abantu begereye umupaka ejo nta bintu byisenuraga ku butaka mwariho mwumva. Mabo ejo konzi ko nawe uyu mujyi ufite ukuntu ujye witaza ukumviri kuba hakurya najye rimwe sinzasubira vuba. Nyenye ntago zajya kumutera yambo aya ora mu tipe ndabona ngo gatari nta kintu mubwiye nawe nzongera kureba na amaso mu kubaso gerageze ubwo arise bura nka yivumbuye agahita ndaza wenda hari igihe yakurikiye ngo nyuma ariko nge nagiye bari batitiye cyagiye cyagiye rero natitiye. So ejo rero hari imirwano yabereye hariya muri Rusayo aho bita ni muri parike hafi mu nkengero za parike aho n'ubundi ibintu byari bimeze nabi ngira ngo agace kitwa Mugogo urumva. Iriya parike barayisangiye M23 na FARDC nagare hano mu kibaya mu Nyuveneza inyuma werekera ku kirunga inyuma nyine ngira ngo uba watangiye gufata kara gace ka ririya shyamba rya Karenga. Iyi parike rero barayisangiye urumva ntabwo yagira nyirayo iba yari umuntu umwe muri bo cyangwa se tuvuga ari nk'iya M23 yonyine yajimanuka ikazi karasa mu mujyi wa Goma ikongera igasubirayo cyangwa se yaba nk'iya FARDC ikaba yazamuka ikajya kurasa mu bice bya MVT barayigabanye. Rero aha rero mu gace MVT igenzura aho bita ngo ni bakwita ngo iki kara gace D kagace akaye agace MVT irimo hariya muri iriya parike ndaje nkakubwire. Aha nahabonye ngize ngo ruvuga kanyuma koma yashutse gufata ejo ibibombe mwumvaga biri kwisenura hasi ni muri teritwari ya Nyiragongo birumvikana ahitwa Mugogo urumva ni mu birometero 21 uvuye ahitwa za uvuye Goma werekera nyine hariya muri parike. Naho ingabo za M23 zari zihagaze muri parike ya Virunga zateye ibisasu byinshi cyane kunyeshyamba za FDLR ziraho bita mu Majagi Chauve naho bita ngo ni ICCN. ICCN se uzi icyo ari cyo tenemi nkubwira uko bayita nimugoroba nanjye byari byancanze ariko umuvandimwe nkurikira cyane kuri wa muyoboro wa Mapendo TV yambwiye ngo ni Institut Congolaise pour la Conservation de la Nature. Aha na hantu hiriwe hari koherezwa ibibombe bikaze cyane ku munsi w'ejo byifashe M23 irimo koherereza abo muri coalition ya FARDC yiganjemo FDL. Tuduce twose rero twagiye tubigara ko tubabwira tuti Rusayo ni uduce tugizwe cyangwa se dutuwe tunagenzurwa nabo muri FDL. Nk'aha ngaha Chauve niho habarizwa ibirindiro by'umujenerali uzwi cyane ku mazina ya Omega ariko ubundi amazina ye nyakuri yitwa Ntahunguka Pacifique. Aha rero ingabo za 23 urumva zakoze ikitwa sharing ngo ku rwego rwo hejuru muri utu duce two mu Majagi Chauve naho bita ngo ni ICCN rimaze kubasobanurira bikaba byarangiye FDL ziri muri ikwariso nyine n'ikitwa Bazarendu ngo basubiye inyuma muri ya mugoroba bakaba bari bahungiye aho yitwa Samusamu. Samusamu ni hari mu kibaya cya Mugunga. Ibisasuro bya M23 bakubwira ko ngo byakoze ibara kongomani yabwiye ati byakoze ibara ngo byahitanye abagera muri 18 ku ruhande rwa FDLR n'abazarendu urumva bari kumwe bose
aba rero 18 ngo nabagerageje kuresista bwa Naimavu bonyine nibo ngo babigendeyemo birangira bibaye ishambarde nyine haya ya nta kundi ubwo ngayo nguko ibya Kongo bihora ari bishyashya.